Deka nizere ko mukomeje kugubwa neza ibyo ngibyo kandi ni ikimenyetso gikomeye cyane kuri twebwe uko biduhereza imbaraga zo gukora kuko tubakorera ibyiza bigiye bitandukanye mboni TV umurongo mugari w'amakuru macya kandi agizwe gatanu kuri gatanu reka nkubwire ko Kigali barindwi bakekwa gukoresha amageri ndetse bagacucura abacuruzi bafashwe urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyane RIB rwerekanye abantu barindwi bakekwa ibyaha birimo ibyo kurema umutwe abagizi ba nabi no kujyamo no kwihesha ikintu kindi hakoreshejwe uburiganya abafashwe bavuze ko bakoreshaga uburiganya babanje gushaka byimbitse amakuru y'umucuruzi runaka bagamije kumucucura ariko bakibanda ku bacuruzi bakomakomeye reka dukomeze kugenda tukubwira ko basobanuye ko kandi nk'uko bakorera mu itsinda buri wese yari afite ibyo ashinzwe bitandukanye n'iby'undi ndetse mu gucura umugambi w'uburiganya bageraga ndetse ku mucuruzi nk'abagiye kumurangurira ndetse bakamusaba nimero ya konti bakishyuriraho amafaranga make ndetse bagamije kubona bordero ndetse nguko ngo bashuke umucuruzi bakoresheje uburiganya iyo bamaraga ndetse kwishyura haye amafaranga make bahitaga bongera ndetse gusubiramo ya bordero bifashishije ikoranabuhanga ndetse hanyuma bakoherereza wa mucuruzi fotokopi zizo bakoreye uburiganya we agatekereza ko bamaze kumwishyura agahita aboherereza ibicuruzwa umuvugizi w'urwego rw'igihugu kugenza cyane RIB Dr. Murangira Bicheri yavuze ko abafashwe bose bakoze isubira cyaha kuko hari ibindi byaha kabiriya bari barakoze yavuze ko iyo umucuruzi ndetse yifuzaga kwishyurwa hakoreshejwe telefoni mobile money bamwoherezaga ubutumwa bwa momo ndetse bw'ubuhimbano kandi ngo iyo atagize amakenga yabwiraga abakozi ko iduka abagomba gupakira abo bantu kandi bikakorwa vuba kugira ngo badafatirwa mu cyuho Dr. Murangira Bicheri yasabye abacuruzi kugira ubushishozi mbere yo kurekura ibicuruzwa byabo ndetse bakagenzura niba koko bishyuwe neza ati turasaba abacuruzi gushishoza mbere yuko barekura ubucuruzwa byabo bakabanza gushishoza ndetse bakareba niba koko amafaranga ageze kuri konti zabo ndetse ntibashingire ku butumwa babonye kuri WhatsApp cyangwa se ubusanzwe kuko ishobora kuba ari impimbano Dr. Murangira Bicheri yasabye abacuruzi kwirinda kugura ibintu ndetse bafite hamakenga anasaba buri wese kugira ubufatanye mu kurwanya ibyaha binyuze mu gutanga amakuru ibyaha bakurikiranyweho birimo ubujura bukoreshejwe kiboko cyangwa se ibikangisho gushyiraho umutwe abagizi ba nabi cyangwa se kujyamo guhabwa ndetse kubw'uburiganya cyangwa se gukora no gukoresha inyandiko n'impapuro bitangwa n'inzego ndetse zabigenewe yeza ndonke guhimba ndetse guhindura inyandiko cyangwa se gukoresha inyandiko mpimbano abafashwe reka tukubwire ko bakurikiranyweho kwiba abacuruzi hakoreshejwe uburiganya izi ni inzoga bari bibye umucuruzi w'Iremera ngira ngo muri kubona amafoto yabyo nk'uko bigiye bitandukanye bakaba bafashwe RIB rero ibifite akazi kenshi kandi gakomeye ndetse katoroshye cyane ariko nanone ari nako iba imaso nyabuna turi gutse abanyarwanda bareke kwijandika mu byaha bya hato na hato bibajyana mu kaga agakomeye nk'aka ngaka ndetse kaba bagize banabi baremye umutwe witera bwoba ariko kandi reka dukomeze kukubwira ko Imboni TV wadukurikirana ku mbuga zacu nkoranyambaga ndavuga Facebook Twitter ndetse na Instagram ibyo ngibyo bizajya bijyana kandi nuko ukora kuri subscribe ndetse unyeganyeza akazogera ibyo ngibyo bizajya bijyana kandi nuko ukurikirana amakuru menshi agiye atandukanye bari kugenda atamukano harimo n'aya ngaya abashimishe cyane kandi tuzi neza ko muri buyanezererwe amakuru yo mu biyaga bigari tuyahere mu Rwanda Urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge i Kigali ejo rwategetse ko impirimbanyi Aimable Karasira uzaramba afungwa ukwezi by'agateganyo mu gihe anketi zigikomeza rwavuze ko hari impamvu zikomeye zerekana ko akekwaho ibyaha aregwa byo guhakana no guhishingira genocide ni inkuru ya mugenzi wacu Eric Bagirubusa Muri iki cyemezo gifunga by'agateganyo bwane Aimable Karasira uzaramba umucamanza abanza kwibutsa imiterere y'ikirego ndetse n'uko imiburanire yagenze ku mpande zombi ku cyaha cyo guhakana genocide urukiko rwibutsa ko ubushinjacyaha buvuga ko impamvu zikomeye zituma gikekwa ariko Karasira yavuze magambo ahakana genocide yakorewe abatutsi aho yagoretse ukuri kuri genocide avuga ko ihanurwa ry'indege yarimo President Juvenal Habyarimana ariyo yabaye imbarutso ya genocide ku cyaha cyo guhishingira genocide ubushinjacyaha buvuga ko yemeje ko genocide yabaye yari ifite ishingiro kuko leta ya Habyarimana yayikoze yirwanaho ku cyaha cyo gukurura amacakubiri aregwa ko yavuze ko umugabe kazi kanjogera yahagurukiraga ku mpinja kandi ko kuri uyu munsi amateka nk'ayo ntaho bayigisha
ubushinjacyaha bunamurega ko yavuze ko abatutsi bahunze muri 59 banze kwambara ubucoceraho bambariye inkindi ni mu gihe cyacyo kudasobanura inkomoko y'umutungo ubushinjacyaha bumuregesha akayabo k'amafaranga n'amadevizi bamusanganye habiwe ndetse no ku makonti atandukanye bukavuga ko atashoboye gusobanura imvano yayo uregwa hakana ibyaha byose uko byakabaye avuga ko ku cyaha cyo guhakana no guhishingiro genocide ndetse n'icyaha cyo gukurura amacakubiri mu banyarwanda amagambo yavuze atayamenya ngo kuko yayavugaga nta mita heruka gufata kubera uburwayi bw'agahinda gakabije naho ku cyaha cyo kudasobanura inkomoko y'umutungo avuga ko amafaranga bamusanganye akomoka mu bihangano bye no mu nshuti n'abavandimwe bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga hari n'amafaranga avuga ko yayishyurwaga mu biganiro bye by'umuyoboro wa YouTube ayo yakuye muri Suède yaragiye kwiga n'ayakomora ku bukode bw'inzu y'umuryango we Karasira kandi anavuga ko hari amafaranga yahabwaga nabo mu butasi bwa gisirikare bamusaba kwibasira batavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda Abamwunganira mu mategeko Gatera Gashabana na mugenzi we Vode Kayitana bavuga ko inkomoko y'imitungo ya Karasira yose igaragara kandi ko andi magambo yavuganye n'ibitangazamakuru biboneka ko yaratameze neza bakavuga ko nta mpamvu zikomeye babona zatuma afungwa by'agateganyo bashingira kuri raporo ya muganga igaragaza ko Karasira arwaye bagasaba ko yafungurwa by'agateganyo agakurikiranwa yidegembya bikamubera umwanya mwiza wo gukurikiranwa n'abaganga bakavuga ko mukumurega hirengagijwe uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo baba bugomba kubahirizwa na leta bavuga ko amagambo yavuze nta na rimwe rigize icyaha urukiko rusanga Karasira yarakoresheje imvugo ihakana genocide avuga ko itateguwe rukavuga ko ari bumwe mu buryo bwo kugaragaza ko itabayeho cyangwa kugabanya ubukana bwayo rugashimangira ko imvugo yakoresheje ari impamvu ituma akekwaho icyaha cyo guhakana genocide rwavuze ko kuri Karasira rusanga hari ibyagezweho mu iperereza bituma akekwaho ibyaha naho ko kuba byaravugwaga ko ibyo yavuze atarameze neza urukiko rusanga nta kigaragaza ko amagambo yagaragaje yavuze arwaye ku buryo atabashaga kugenzura ibyo avuga cyane ko ngo na raporo ya muganga itigeze igaragaza ko yaba yaratakaje ubushobozi mu gutekereza urukiko ruvuga ko kuba hari impamvu zikomeye kandi zihagije zituma Karasira akekwaho icyaha agomba kugikurikiranwa hafunzwe kuko aribwo buryo bwatuma icyaha gihagarara ntakomeze kwifashisha imbuga nkoranyambaga avuga amagambo ashobora gukurura amacakubiri guhakana no guhishingiro genocide naho ku ngingo yo kumurekura akajya kwivuza urukiko rusanga ubuvuza akenera haba muri gereza ndetse no muri kasho ya polisi abuhabwa rukanzura ko nta mpungenge byakwiye gutera nyuma y'izo mpamvu zasobanuye umucamanza madamu Liberatu w'Imana yategetse ko bwane Mabre Karasira uzaramba afungwa by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi imbere y'urubanza mu mizi ijwi rya Amerika yashatse ku murongo wa telefone abunganira Karasira ngo tumenye uko bakiri iki cyemezo Maitre Gatera Gashabana yavuze ko kitabashimishije kandi ko biteguye kukijurira mu bihe bya vuba kuko ngo umucamanza hari ingingo z'amategeko yirengagije harimo na raporo ya muganga igaragaza ko Karasira arwaye raporo yakozwe na muganga kandi uriya muganga n'ubushinza cyawo bwari bwayisabye nyuma yaho baramusuzuma basanga koko yivuza muri sante mentale kuva mu 2023 kandi basanga hari za reaction zigaragaza ko koko afite ikibazo turasanga atitaye ku ngingo aho bavuga ko umucamanza ushinzwe gufata icyemezo cy'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo